Iyi ekipe ya Polisi ubona ko kabisa yongereyemo imbaraga cyangwa se yongereyemo abakinnyi rwose ubona ko bafite icyo bazatanga kinini cyane muri saison itaha y'imikino. Hanyuma iyi ekipe ya APR yo, abanyamahanga bayo ntabwo kabisa baratangira kwigaragaza cyane, dore ko uwo bita William Togui cyari igitego cya mbere cyangwa se yari first goal muri ekipe ya APR kabisa, imufungurira konteri cyangwa se imufungurira nyine ibindi bitego azatsinda muri ekipe. Umunyamahanga muri ekipe ya APR cyangwa se umukinnyi w'umunyamahanga ukomeje kwigaragaza cyane yitwa Mamadou Sy kabisa. Uyu nguyu rero nawe akaba yaraye kabisa ateretsemo igitego cya kabiri ku ruhande rw'ikipe ya APR ubwo batsindwaga na Polisi ibitego 3 ku bitego 2 kabisa. Kugeza kuri ubu ngubu cyangwa se kugeza kano kanya, iyi ekipe ya APR yaraye itsinzwe ibitego 3, iri ku mwanya wa nyuma.